Man, hallelujah. Cool.
energyman are shimmer. His energyman are him. Would you tell us a cabinet called Motor and Mamo? No, would you shook me? Quizer Mosaraba. Yesu Kristo atuhambiweho ngaho namwe nimurebe nimurebe ubuntu twagerewe ni igitangaza rwose njye wari umugome wagomeye Imana nageze kuri uwo musaraba mera ko ndabuhoka nturi imitwaro yanjye nturi ibyaha byanjye ndabimuhereza nawampa ubugingo buhoraho nawampa amahoro nawampa kugwa neza nawampa ibyishimo nawampa umunezero haleluya Hallelujah. Yakubite bicumuro byanjye mabwirizi mbere nagiwe na Yesu naramwise Yeah.
izina ry'Imana rihimbazwe.